Dutangire tubasuhuza mwebwe mwese abakunzi bacu mwese aho muba muherereye abakurikirana OTC Group TV akaba ari kimwe muri social media uyu munsi mugenda mukurikirana ha makuru menshi atandukanye cyane cyane iyo tuza twibanda no kuri ya makuru y'umushinga wa Pi Network aho tuba tuzi ko aho muherereye hose mukurikirana makuru tugenda dushakisha hirya no hino kugira ngo nawe wamenye umushinga wa Pi Network ukomeze uri mu mushinga wizeye ko ufite ha makuru aya yandahagije. Yes rero uyu munsi nabwo ushobora kuvuga ati agaseke k'amakuru tuzanye kabara akahe cyangwa se niye sanganya amatsiko tuje mu kiganiro dufite. Uyu munsi turakubwira yuko umusozo w'ibikorwa bigenda bikorwa ku masoko atandukanye yiteguye gucuruza mu buryo butandukanye no guhesha agaciro Pi Network ku rwego rw'isi arimbanyije imikorere n'imirimo agenda ashyira ku murongo ariko by'umwihariko murazi ko twakunze kuvuga isoko rya Pitchin Mall International iyi Pitchin Mall twayivuzeho byinshi tuyigaragazaho amateka menshi ariko by'umwihariko murazi ko twagize n'amahirwe yuko mu Rwanda twagize umuntu uwitwa ko ari nka operation manager cyangwa se ufite inshingano z'abanyiri soko. Uyu munsi rero OTC Group tukaba twavuze ngo reka tuze kunyarukira kuri uwo bita Soleye akaba ariwe operation manager muri Pitchin Mall atugezeho byinshi ariyo mpamvu tukurarikira ko iki kiganiro wagikurikirana neza ukaza kumenya byinshi utaruzi ukaza gushira impungenge z'ibyavugwaga. Twagiye twumva saga nyinshi abavuga ngo ese Pitchin Mall yaba ariyo igambiriye kuza gusahura PI z'abantu ariko ibyo ngibyo mu byukuru wabivuze gutyo byasa nko kwibeshya kuko Pitchin Mall ni ryo soko ahubwo rya mbere ry'icyitegererezo dukwiye kuzagenderaho tukanamenya ko ntago ryaje gupfobya umushinga wa Pi Network ahubwo ryaje kuhesha agaciro. Yes rero tutabatindiye tutabarambiye reka twumve niba umuvandimwe Soleye nkuko twari tumaze kubibateguza ari bugufi hanyuma dutangire mu kiganiro nawe abibwira ndetse ababwira n'inshingano cyangwa se imikorere ibyo byose turagenda tubyumva muri iki kiganiro ntimujye kure yacu. Hanyuma nyakuba wa Soleye umwe mu bantu bahagarariye Pitchin Mall nidushaka tuzanavuga ko ari muri aka karere kuko ntiturabona uwi Burundi cyangwa Congo n'ahandi ubutuzi Soleye uri mu Rwanda nk'umwe mu bantu bari kugaragara cyane mu bikorwa bya Pitchin Mall mu aka karere. Hanyuma watangira utwibwira niba uri kutwumva neza ukibwira n'abagukurikiye. Mwiriwe neza nitwa Rukundo Soleye nk'uko umuvandimwe Olivier yabivuze nkaba ndi general manager wa Pitchin Mall mu Rwanda. Nkaba nishimira kubana na Olivier twe twatanze kenshi kuzaganira ariko wenda bikavuga ati ngiye kumara impungenge wenda bakubaza byose mwibaza kuri Pitchin Mall ndakeka mwiriwe minsi rero mwagiye mwumva ibintu byinshi so uyu ni umwanya wenda kuba nababwiza ukuri ku bibazo mwibaza kuri Pitchin Mall ndetse n'uburyo izakora. Murakoze. Urakoze cyane ndumva ugerageje kwibwira abadukurikiye mu ncamake. Yes Soleye rero ngira ngo dushobora guhera ku ngingo ya mbere. Ingingo ya mbere urabizi ko hari fezi isa nkaho iriho irangira cyangwa iyo twise wenda ko ari across mainnet. Ngira ngo across mainnet yagiye ivugwa kenshi ko ni fezi abantu bagiye kuba babasha kuzajya bahahirana binyuze mu buryo butandukanye aba peer to peer payment cyangwa se binyuze no mu masoko ariko nayo yemewe yabiherewe uburenganzira. Hanyuma uyu munsi dushobora kuza twibaza tutese nkamwe nka Pitchin Mall International aho tubona ko iri mu bihugu byinshi cyane tunabona ko ishobora kuzagira performance nini ku rwego mpuzamahanga. Mwebwe nkamwe imyiteguro yo gushaka abafatanyabikorwa aribo babaserazi igeze hehe? Imyiteguro mufite mu kwitegura kurangiza across mainnet igeze hehe? Nk'uko mubizi mwese rero ubu igihe turimo gihe cya include minute aho icyo gihe ariho wenda tuzabasha kuba twamenya agaciro ka PI yuko tuzi ko
project network is the phase of the open minute and the enclosed minute. Closed minute ni cyagihe ano masoko azatangira gukora kugira barebe igiciro pia yewe n'abacuruzi nyangwa se twebwe ubwacu tuyiha. Then icyo giciro enclosed minute inirangira bene biza bitego n'icyo cyo twagenderaho. Ntije mu open minute. Niho wenda zi exchange nga za Coinbase Binance Chain tuzi niho zizahitamo kuba za listinga Pi network zigende ku giciro wenda muri close minute twagendeyeho. So mvuze ku kintu cy'imyiteguro nk'uko mubizi mukunze kubona amatangazo wenda amaze gutanga mvuga nsaba nyose nsaba buri wese wifuza ko yaba umusera kuri pice moro ko wenda yansanga inbox tuba tuvugana nka register. So ku kijyanye n'abasere rero ubwo gutya wenda sitati ntabwo navuga ko ari nziza nk'uko umuntu ababyifuza nk'uko mubizi ubu ngubu kugira wenda ube umusera kuri platform yari yose ikora na Pi network ni uko ugomba kuba wenda umininga fata guta mininga ntabwo ube umusera tena ntabwo kugira ube umusera ni ukuba pasenze KYC ziri kuri balance wakakira nyangwa ukohereza. So kugeza ubu rero wenda Pi network muradashidikanya mu myaka mike iri imbere Pi network izabikoreshwa ndetse hafi na kimwe cya kabiri cy'abantu bose batuye ino se. Ariko ikibazo gihari kujyanye n'abasera abana ari nacyo ngarukaho aricyo kibazo cy'ingenzi gihari. Izi kampani nini wenda tumva twifuza ko zishobora kuza kwakira Pi network right now ntabwo zimayininga. So none wegereye nk'izo kampani ukazaba no kuzakakira Pi network ikintu kigoranye ndetse no kucyumva wenda kucyumvisha kujyubwira umuntu akacyumva ariko kuba yabyemera direct kubera ko nta price dufite iri fixed right now no kubwira umuntu agiye kuza kuri platform aba ari we ngo nashyireho price wenda nta makuru ahagije cyangwa se nta gihe amaze mu mushinga wenda amenye wenda uko abyitwaramo. So icyo ni ikintu kiba kigoye ari mpamvu usanga wenda abantu benshi wenda nk'amashopo baba bifuza ko ashobora kuza usanga kenshi ntayahari ubwo icyo umusere dushobora gufata cyangwa se uwo twizeye uhaye ni wa muntu usanze umayininga bati izo kampani n'izindi ziri ku ruhande izo dushobora nko guteganya ko zishobora kuza nko muri Open Minute mu gihe bizaba byoroshye kuba waba nimba ukoresha nka Coinbase ushobora guhita ufata wenda nka wallet ya Pi network nimba Pi iri listed kuri Coinbase akaba ari ukoresha uzaza wakira ndetse ukaba wanakohereza. Ariko wowe nawe kugira izo kampani n'izo byasaba ko zitangira ku mayininga bagategereza KYC n'ubundi bizafata igihe rwaba ari urugendo rero. Yaba ari urugendo rero kugira n'abasere rero ni uko bimeze ariko ko bimeze gutyo ntabwo bivanye ko n'ubundi dufite abasera yaba ari imbere mu gihugu ndetse no hanze mu bindi bihugu byose. Abasera bahari ariko urumva ni baba nyine basanze muri Pi network kandi nabo abasera bafite product ariko ni vuba product ntabwo bafite product twese zaduhaza ariko ndashidikanya ko product bafite ibyo product zose twifuza nizo bafite zose bikubiyemo uretse kwenda ko supplier y'izo product wenda bafite idashobora guhaza demand yacu nk'abapioneer. Urakoze cyane rwose. Ndi kumva ko hari ibintu bisa nk'aho abantu benshi bariho bapfa kuvuga bataranabyumva kandi uriho usobanura neza. Ngira ngo iki kintu reka tugiceho akarongo tucyandarayininge. Ubundi cya mbere niba hari amategeko n'amabwiriza yagenwe kandi tuzi neza ko yubahirizwa ariyo yayandi yuko uwakira n'utanga bagomba kuba bose baranyuze muri KYC bakaba bafite akawunti zemerewe kwakira no gutanga. Ngira ngo aba bantu bariho bibazaga cyane sama andi makampani mwiteguye gukorana nayo arihe urabisobanuye neza. Ngira ngo wenda n'utabyumvise nabyumviraha neza yuko kugira ngo muri Across Mainnet haboneke isoko runaka cyangwa entreprise yakira Pi nuko nayo yakagombye kuba ifite akawunti ya Pi yujuje ibisabwa. Ngira ngo icyo cyo noneho abantu bari bari mu rujijo icyo cyo babanje kumva ko kikivuyeho. Aha, ikindi rero twagaruka twibaza ni noneho ni kuri aba bo just turi kubona ko noneho bujuje ibisabwa. Nk'uyu munsi nabonye rwose hari company
y'ubwubatsi muri kutubwira ko iri Musanze ndetse yiteguye kuba itanga serivisi nziza ubona n'abantu bakeneye mu buzima bwa minsi yose yaba gusupplyinga construction materials ndetse n'ibindi bigendanye na design z'amazu ibintu nk'ibyo ese bariya ni abantu mwamenyanye gute ese bo biteguye gute gukorana na community ifite pay mu Rwanda cyangwa agrob nuko wenda abesha bibonye ku itangazo nashyizeho mu magrupe ya pica mu WhatsApp ndetse na Telegram no mose pica mu gihe turatangira gukora online yuri official so hari ibikorwa twagiye dupanga kujya twerekana ko isoko rihari kandi ritayare ndetse ko isoko rya mbere navuga ko ari ryo isoko rya mbere rizakora na free network kugeza ubu ni ryo isoko rya mbere sinashidikanya kubivuga wenda mu minsi iri imbere wenda ndabivuga bamwe ntabwo babyumva wenda bitewe nuko bafata pica ariko mu minsi iri imbere muraza kubibona so hari igikorwa twapanze bita offline butchering aho dushobora kuba twahuza abacuruzi bari tayari kuba batangiza transaction ndetse n'abaguzi bagahura bakumvikana consensus bari buze kugenda wenda kuri PI imwe ariko ahanini iyo consensus igenwa n'umucuruzi wenda ibya consensus umuntu araza kubivuga nyuma then icyo gikorwa rero umucuruzi akubwira ati ndi ready mfite zino product nakoze cyose ubwo ni cyo kintu cya mbere kwanza ngenderaho yuko mfite abacuruzi benshi ariko urebye nka 80% hafi 90% nta n'umwe ntabwo barakora KYC urumva nayo 20% basigaye nibo bakoze KYC so umucuruzi akubwira ati ndi ready nakoze KYC nuko natangiza transaction icyo gihe icyo nkora wenda ni ukuta ntanga nawe sinari ngo nazitanze n'ubushize nabwiye ko n'ubundi offline butchering izatangira i Musanze nubu ntabwo byavuyeho urabona pica moro ni ukuexchanginga good or services with pay so ukubatse buri muri kategori ya serivisi ntabwo ari product basi twahereye kuri serivisi wenda kujya wenda abantu bakeneye serivisi zijyanye n'ubwubatsi wenda bari duheraho ndetse no mu bijyanye no kuexchange goods with tie n'ubundi next iki cyumwe tugiye gutangira niho naho iyo offline butchering naho icyo gikorwa naho kibuze kuba n'ubundi kiraza kubera Musanze yuko abacuruzi bamaze kuba ready bose bari Musanze ndetse si ukuvuga ati bari Musanze gusa hari n'abandi bari mu yindi mijyi wenda n'ubundi iki cyumweru muraza kubona amatangazo menshi ajyanye na offline butchering aho turi buze kubahuza abacuruzi n'abaguzi bakumvikana consensus then izo transaction zikaba nk'uko mwabibonye nko ku mbuga ku rubuga rwa Twitter rwa Pichemo International urabona ko barimo baragenda bapostinga amafoto ndetse amafoto ya transaction ziri kuba za offline butchering muri operations center zitandukanye za Pichemo so ubwo icyo nabwira abantu wenda bari buze kumva kino kiganiro nuko iki cyumweru kigiye kuza baraza kubona amatangazo menshi ariko nibutse abantu ko iyi offline butchering turimo ntabwo igiye gutangiza isoko icyo dushaka muri offline butchering turashaka kureba niba abacuruzi koko biteguye ndetse tukanareba na consensus ubwabo bo bagenderaho yego ngiye kuri consensus ikirimo ntabwo tuzagira uruhare mu gushyiraho igiciro cya P-Network umucuruzi ubwiwe bitewe n'agaciro apaye niwe uzashyiraho igiciro tena none ko umucuruzi ari uzashyiraho igiciro ntabwo bivuze ko platform tugiye kumurika gutyo gusa icyo dukora turagusobanurira ndaguha fagite zose zihari zijyanye no gushyiraho igiciro ukabyumva then akaba ari uhitamo igiciro uza kuryanderaho urakoze cyane twibutsa ko abari kudukurikira mu kiganiro na Otis Group TV umutumirwa ari Soleye Rukundo akaba ari Operation Manager wa Pachenmore guturuka kuri International ariko akaba yihagarariye mu Rwanda hanyuma Soleye ugize uti twebwe nka Pachenmore turi kwiyaminiya turi abantu dutekereza ko tugomba kuba ba mbere ibyo byo mwarabigaragaje ko rwose isi mwayifashe ariko nagira ngo challenge utubwire namwe ingamba mufite muri challenge so niba uyu munsi turi kubona hariho andi masoko ubwo Pachenmore iri mu masoko niba ntibeshye 26 nayo yagaragaje ko rwose avuga ati natwe akazi turakiteguye how are you ready cyangwa se ni gute mwamaze kwitegura gukompetinga n'aya masoko yandi ari muri good service ari muri good product
ibyo byo byiteguye gute nka challenge icyo kibazo rwose ni kibazo niteguraga no gusubiza utakimbajije uburyo bwa mbere nk'uko mwayibonye network uno mushinga network ubwawo ubu ngubu gutya uri mu bihugu birenga 2020 kuramo ku isi yose mwinjiye mu bihugu 2020 pinet umushinga pinet wa pinet wa urimo vikirimo tumaze gufungura operation center zirenga 34 uzi ati turi hafi gushyika muri kimwe cya kabiri kibihugu pinetwork ikoramo hose tugafunguramo operation center tukaba dufitemo general manager uyoboreye operation center ufasha wenda ba pioneer kuba yabasobanurira kuba ba familiar with platform ndetse anaba muzayibona mu isi iri imbere urabona nk'uko izi mbuga wenda dusanzwe dukoresha nka za Amazon, Alibaba ndetse n'izindi zose muzizi kuba online hari uburyo umuntu ashobora kuyagura product then iyo product ntabashiko ntiyimushyireho kandi yamaze kwishyura urenda amafaranga yatanze so icyo gihe ugasanga nta muntu wenda ufite jetuye tukontakta ugufasha kuba wamenya ikibazo hano cyaturutse nimba cyaturutse kuri kampani yazanye product cyangwa ni mu mucuruzi utayoheje ugasanga ugumya hagati mu gihirahiro ugahomba amafaranga yawe so ikintu cya mbere rero ba general managers mu bihugu bazaba barimo nyabo zaba bayoboye icyo kintu nicyo cya mbere bazabanza gukemura in case umuntu uguze product ntikugereho ukabona hashize igihe kandi wayishyuye icyo uzakora ba general manager bazagufasha kuba batragingwe ko nimba waguze product waguze mu Bushinwa nimba uyiguze mu Bushinwa mu Rwanda ati naguze product ndishyuye ko narayibuze hashize igihe ntayibona icyo nzakora ni ukwita uvuga na management bakaguza na general manager mu Bushinwa ubwo icyo general manager mu Bushinwa azakora we azatereba umucuruzi tujye muri discussion tureba hari ikibazo cyangwa ndetse umucuruzi yohereje product ati yego deni yayihaye niyi kampani yazanye product deni twamenya ahantu product yaburiye tukareba mbega ikibazo kiri nta kumva icyo ni cyo kintu cya mbere ugerageje andi masoko nakeka ibyo bintu ntabwo bihari ikintu cya kabiri ni ubijyanye no kwishyura urabona ko wishyura mbere kuri pecerimo ako ukimara kwishyura mbere ntabwo umucuruzi abona aya mafaranga jeti amafaranga wishyuye ahita ajya kuri developer wa pecerimo akaba ari uyabitse then umucuruzi nawe atakira notification ko umaze kwishyura ko odo batanze wayishyuye nawe akareba ikintu cya mbere umucuruzi akora ahita areba se adresi z'uguze irimo ahantu ashobora kuba nakoreza product iyo usanze izi muri region ushobora kuba washipinga product ukonfaminga odo iyo usanze itari muri region ushobora kuba wajyanamo product urayikanseringa then umucuruzi iyo amaze gukonfaminga odo yawe arayohereza akimara kuyohereza mbere yuko bayiguha wenda yagushyitseho mbere yuko wenda bayiguha urabanza urebe product urebe na product waguze ureba specification cyangwa description ya product waguze iyo bakuzaniye nusanga product ari iyo bakuzaniye icyo ukora urakonfaminga ukimara gukanakonfamu ko product wayibonye iyo amafaranga developer afite nawe ahita ayahereza umucuruzi urumva nta kintu cy'ubusambo gishobora kuzamo kuri pecerimo iyo fiche yonyine ihari ni bigaragaza ko pecerimo iri adivansi ugereranyije n'andi masoko si ibyo gusa hari n'ibindi byinshi umuntu abivuze ntabwo yabivamo ariko gusa namwe uko bigaragara amaso pecerimo abona ko ari ryo soko rya mbere ryiganje mu yandi masoko yose mwanayibona kuri social media ya icyo rwose ndumva nuko akenshi twakunze kuvuga kuri Pecerimall ariko hari abavandimwe bagiye rwose bantangaza ati bari abantu ba Olivier na ba Soleil ariko bakumvikanisha ko jyewe Soleil niba yarabonye akazi muri Pecerimall ubwo na Olivier agafite ariko twagira ngo tubabwire ko twebwe nka OTC Group turi social media kandi itangaza amakuru avuga ku mushinga wa Pai mu buryo bwose ari nayo mpamvu tuba twateguye iki kiganiro kugira ngo ahubwo twe dufashe abadukurikira abanyarwanda batandukanye cyangwa n'abandi bumva ururimi turababona bari hirya no hino nk'abarundi bagenzi bacu rero rwose abantu be kujya bafata ibintu ngo batware mu kigare niyo mpamvu twe dutegura ikiganiro nk'iki kugira ngo
wenda n'ufite akango nonwa akavugira aha azaduhe comment hari uzazireba. Ndizera ko iki kiganiro kiba kinyuze mu mucyo kandi kikazakurikirwa n'abantu benshi. Niyo mpamvu tuba tuvuze ngo Soreye ni umuvandimwe, ni umunyarwanda mwene wacu yagize amahirwe, bose tugomba kubyita ko ari amahirwe, ni mwene wacu ahubwo umunyarwanda tukamushyigikira. Hakavamo icyo kuvuga ngo umuntu niba ari hakora ibintu ati wenda ubyumve mu buryo buri negative. Ngira ngo hello ngira ngo bitandukane wenda batwumva batandukanye urwego rwo kuba umuntu ari mu nshingano z'isoko kandi ariho akora ibintu nkuko wenda bisabwa umuntu undi wenda nawe abifata ukundi. Mu by'ukuri ntekereza ko kugeza uyu munsi umuntu uzi umushinga wa Pi Network uburyo ari mugara ari munini PChain Moro iri mu kazi nk'andi masoko. Ngira ngo byo wanabivuzeho titwebwe wenda natwe dufite ingamba zizaba zimeze gutya na gutya, ndetse wenda twiteguye no gukompetinga n'andi masoko, ari nayo mpamvu mwe wenda kugeza uyu munsi ku mugani wawe mwamaze kugaragara ko ibihugu hafi ya byose Pi Network irimo mu bifitemo amashami. So twenda kugana ku musozo, hari ibibazo nka bibiri nifuza kukubaza, wenda ibindi abantu bazabibaza kuri comment, ubwo abazaba bafite ibibazo babaza bakurikije ikiganiro cyatambutse bazabinyuza no kuri comment uzabibona. So icya mbere turibaza, ese mwaba mwiteguye gukorana na logistique ifite wenda ishami hano mu Rwanda? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri kubigerekeranye na tax and shipping fees, ibyo ni bimwe mu bintu ngira ngo wenda iyo umuntu atarabasha kubisobanukirwa nabyo bishobora kumugora kubyumva. Icya mbere tuvuze urugero nk'imisoro yo mu Rwanda, ntago wenda uyu munsi dukurikije amakuru tubona nuko wenda birashoboka ko zimwe mu nzego zishinzwe ibikorwa nk'ibyo bya gasutamo n'iki uyu mushinga bawuzi, ndetse wenda bakaba banakurikiranye nabo success yawe aho izagera, ariko ni case waba bataragaragara muri urwo rwego. Ese ni gute mubona umuntu waguze imodoka, waguze firigo, waguze televiziyo muri akoresheje Pi Payment akandi yakayiguze on border limits muri bwa buryo yaguriye hanze arenze imipaka? Ese hiteguwe gute ko iyo shipping cyangwa na tax umukiriya atazarinda kongera gusabwa amafaranga y'i Kigali kandi yishyuye pa imbere, muzabihandoringa gute? Wende kamera ku kibazo cya mbere yanye na logistics. Bireze gucyura guze ko dacyanje hari kampani zishinzwe ko zatwarakodakti mu bihugu bitandukanye. Umucuruzi niwe uhitamo kampani ari buze gukorana nayo, iribuze kumwohereza kodakti bitewe na nashiwe buri kampani icyagenga. Aho ngaho ni amahitamo y'umucuruzi. Rero kureka mvugemo hano imbere mu gihugu ndetse no muri East Africa, mbona kuko ari abantu wenda dusa nkaho duhahirana cyane. So hano imbere muri gihugu nk'uko mubizi naho dufitemo amakampani menshi atandukanye akora shipping. So icyo tuzakora hano imbere mu gihugu, dushobora gukoreza wenda abacuruzi mu gihe bari gushipping a product, tukaba twasinya contract wenda na logistics company imwe kuryo mu gihe hagiye kubaho domestic shipping imbere mu gihugu, iyo kampani ariyo izakora izo shipping, cyangwa se nanone bikaba amahitamo wenda y'umucuruzi. Wenda mu minsi iri imbere wenda bidatinze mu gihe isuku yatangiye gukora biro official, wenda tuzabatangariza wenda dushobora kubatangariza iyo logistic company tugiye gukorana nayo. Then uko ngiye ku kibazo cya kabiri kijyanye na taxes, ubusanzwe nk'uko tubizi iyo uguze product hanze igashyika ahari amwimajirwa igiye kuyifata product nawe ugira ushikeho kwishyura umusoro. Ibyo ni ibintu bizwi nta n'ubwo umuntu yabigarukaho. So nagiye mbona akomereza abantu benshi batandukanye bavuga ngo ntabwo bishoboka, ati ngo ugomba iyo wishyuye ngo ugomba ngo product igomba kugushikaho ngo nta mafaranga wawe wishyuye wenda ngo muri majerwa. Ariko icyo nabwira umuntu uvuga gutyo ntabwo amenyereye izi transaction zo kuba washipinga product ivuye hanze iza imbere mu gihugu, icyo kintu nasubiza kuko umuntu ukeka
banari benshi gusa batekereza gutyo. Then ikijyanye na shipping fee kuri picture mo, hariya iyo umucuruzi agiye gushyira product hanze, icyakora ashyiraho igiciro cya product yihe. Equivalent in price. Then agashyiraho na shipping fee. Shipping fee. Nk'uko bisobanura ni igiciro kibuze gufata cyangwa kibuze wa mucuruzi ari buze kwishyura ni transport muri make ni transport agiye kwishyura kugira product ishikeho then product iyo imaze gushikaho n'indi ivuye hanze ugomba kuyisorera ugomba kuyisorera wowe ubwawe wayiguze bivuze ati ugomba kuryagura product bamenyeke inzu ishobora kuba ufite amafaranga yo kwisorera agiye kujya muri make cyangwa mbere yo kwigura ukumvikana n'umucuruzi umuntu uri buze kwishyura umusoro w'iyo product uramutse muvuganye n'umucuruzi akakwemera ko ari bwishyure umusoro ibyo ni ibintu byiza rwose product ishyika muri majego akayisoro ukajya kuyifata barangije kwishyura umusoro ibyo utabyemeye ushobora wowe ubwawe kuvuga ati njyewe nta mafaranga mfite ari fiat ariko mfite crypto ngiye kurenzaho na taxi deni wowe insipe warangije kwishyura byose byarangiye icyo gihe nibwo buryo bwonyine buhari ushobora kugafata product ntuyisore mu gihe wabwonye n'umucuruzi ati byose bizaba hagati y'umucuruzi n'umuguzi natikaro ibibazo ibibazo rwambaje byose nabisubije kandi nari icyo wenda ukomeshe neza nkaba nagisubiramo nabambaye ikindi kibazo wabishubije neza kabisa ahubwo nka OTC group tubibutse ko ni ishami rya social media ariko rya company yitwa Kigali Heart Market Limited kandi twebwe tumaze iminsi natwe turi muri domain ya shipping and shopping online so tuvuga ngo n'ubundi tujya dufasha abantu wenda ku bintu nk'umuntu waguze ikintu nko kuri Amazon kuri Alibaba twari dusanzwe tumufasha kudekarara cyangwa se kugishipinga hariho n'umuntu tugeraho yamaze kwinegoshiyetingira n'umushinwa cyaruna product yamaze kumvikana uburyo izishyura twe akatugeraho dusaba service ya shipping na birumvikana of course na taxi no kubimugezaho nge nkavuga ngo reka tube twisabiye n'ikiraka pice nimuro aho bizaba biri ngombwa cyangwa se n'abanyarwanda badukurikirana bazumva ko in case aho bihageze bakeneye aba badekarara bakeneye aba bafasha shipping cyangwa declaration ndumva aho twe nka OTC group muri Kigali Hot Market tuzaba duhari ni nayo mpamvu dushaka kujya twubaka twuzuzanya ntekereza ko rero wari ufite impungenge nyinshi kuri aka kazi uko kazakorwa cyangwa kwibaza ngo se PCN more ije guhindura ibintu ije gutwara PI ntabwo ije kuzitwara kuko birasobanutse uyu munsi ngira ngo niba ibiciro bigenderwaho bigenwa na consensus cyangwa se n'amasezerano ubwabo hagati y'abagura n'abagurisha ngira ngo ibindi byo open mainnet nizabisobanura kurutaho uko uyu munsi hari turi kubyumva Yes, so none turiho dusoza iki kiganiro mu buhe butumwa bwihariye waha abantu bari bagukurikiye. Wenda mbere yuko ngira icyo mvuga mbere yuko ntanga ubutumwa aboneka garuka icyo wabuze wenda gukora na Kigali Hot Market. Gusa icyo ni ikintu cyumvikana ni bagenzi bacu na bakeneye hafi n'ubundi urumva ntabwo dushobora kujya kure kandi dufite kampani iri hafi yacu dushobora gukorana nayo. Icyo cyumvikanye ibijyanye na shipping ndetse nk'uko wabivuze mufasha abantu gukora shipping ndetse no kwishyura imisoro y'amajerwa mukamufata product umuntu ayiguze. Icyo cyumvikanye wese acyumve ko umusoro ntabwo ushobora gukikira umusoro wa leta. Ndetse n'ibikorwa nijye ku butumwa ngira ngo tuwenda mu mazinisi mwumva ama voice note atandukanye wenda avuga kuri picture mayosore ndetse tugaruka no kuri horizi ndetse n'ibindi bitabikije nagira ngo mbwire ko wenda ataciye kure izo voice note mwumva ibyo bavuga byose nta kuri kuri ndabanza kwisegura ubundimo ndisegura ku bantu wenda hari abantu bahise bamfata ukundi aho ujye kubona umuntu muri groupe yabona mesaje yawe rwose maze iminsi ngo nta reaction igeze ngira kuri voice note mwumvishe
aho ndinandika ntanga announcement muri group nkaba umuntu aranyandikiye ati ngo waje gusaba PI zacu ndetse sinazi kuyisaba aho gute nta ntuzabura na PI zanyu rwose maze mbabwire ndetse nubwo ngo njyewe mu bintu ndashaka wenda kandi ndo kuri concert ati ngo ndashaka wenda ngo PI ngize mu gakiriro k'umuntu ko hasi ndimo nshaka gutesha PI agaciro kugira ngo ngenze ngenze basabura akabitwara Bueno, me chocó una transacción, es decir, algo que yo hice en la cuestión. Y siempre ando en el canal de como algo bueno que tenés que subir a veces. Yo me saco tan tirado, un gusto y hay chica canción. Y así, a Gutrix, yo te entiendo, yo sí que hay consenso. Yo te informo, y yo, un número muy bueno, pues es que fui a ascenso. A mí va a buscar, a mí va a comer, a mí va a comer. Y yo, sí, lo toco y yo, a mí, y yo, sí que consenso. Ntabwo njyewe kandi mpakanye ko PI izasakisidenga ndetse ndi kubona nayo bameze bucece rwose nkanjye icyo ni cyo kintu nifuza ariko ibyo ni biteganya wenda ku ikubitiro ry'umushinga ugiye hanze ibyo byo ntabwo bishoboka ibyo ni igiciro nimba umucuruzi yifuza gucuruza kwa kiriya giciro igihumbi magana atatu na cumi na rimwe ko nka pasitomo afite uburenganzira bwo kugicuruzaho ariko gucuruza ko icyo giciro kugira ngo iyo consensus tuyemere ni uko ugomba kuzita product urimo uragurisha nko kuzura abandi ngo ngiye mu PI zanjye sinzi zitanga ngo zitari ku madorari ijana ngo zitari ku madorari ngo igihumbi n'ibihumbi cumi by'idorari ni icyo ufite ushingiraho cya supportinga iyo inyuze yawe iyo consensus yawe niba kubyifuza izana izo product ufite cyangwa nimba Wenda tutanakunyuze mu ijambo ubwo ni ugusobanurira ba bantu wenda babyumva gutyo ko nta n'umuntu utegetswe gutanga PI ze ku giciro adashaka ubundi tout simplement umuntu yakagombye kuba abyumva neza ko kugurisha ni ubushake ushobora no kujya mu iduka ry'umuntu tugiye mu buzima busanzwe ukamusaba ibyuma wenda byo kubaka inzu muri nka kenkayeri ahubwo ati jyewe niba utishyura ya igendere n'ahandi bose abantu be kuvunika umutima bafate soreye ngo ari gushanga kugusha PI ngo bazitware none se hari umuntu uri ugomba kujya kugura ibintu ku ngufu umucuruzi niba yari nawe wacuruza niba urenze akenshi abantu basapota inzu konsesi no mu rutekerezo ufite PI izaba igihumbi kiramutse wenda iwawe nk'amadorari ijana cyangwa amadorari igihumbi ni atatu nka miliyoni y'idorari agatangira gufavorira kuba yasapota inzu ya konsesi kandi konsesi nk'uko nababwiye igiciro ni abasore bazagishyiraho ndetse mu gihe umuntu abisoma ku rubuga rwa bicayi mowa kubera ko nibo bonyine bagenga isoko nibo bazabigaragaza abasera bonyine nta wundi muntu ushobora kwigiramo ubu ntanikwasi we ubwiwe na niyo mpamvu
umuntu wese azagitekereze ku giti cye ntihazagira umuntu wiyumvisha ko ari uwamwemfuwanshije kugurisha mu gihe yumva nashaka azagurishe PI yageze kuri miliyoni cyangwa ibihumbi 500 by'idolari ariko abantu batuza umutima kandi uvuze ikintu cy'ukuri kuko ubundi bintu biri speculation ntaho bihuriye n'ibintu bigomba gushyirwa muri sisteme wa mugani ni ugukora ibintu biri intellectual ntabwo uyu munsi wavuga ngo social media Twitter yavuze Instagram iravuga ngo dore ngo barasupportinze abantu babiri bahuye uhite wumva ko ibyo bintu ari byo bigendeho 100% wa mugani abantu babe careful ejo ahubwo uwaguze ikintu kuri iyo price ejo bitaza biri hasi atangiye kumva ko wa mugani yahemukiwe yashutswe so mugiye kubwanje nabango mu nzira zose yaba rutekereza ko yagurishiriza kuri make yaba rutekereza ko yagurishiriza kuri menshi habeho umuntu gufata icyemezo ku giti cye kimwe kitagutera kwicuza ubundi cyemezo cya mbere ku muntu ni kitamutera kwicuza icyo yakoze nge numva icyo cyemezo cyiza ya naye nabwiye rero tugenera ubutumwa bw'umwihariko waba ufite Reka twizere ko n'undi munsi OTC yakwifuza ikiganiro uzakiduha cyane cyane ko tuba dukorera abanyarwanda bose n'abandi batwumva cyangwa bamenya amakuru y'uyu mushinga nsaba turagushimiye cyane Soleil.
Urakoze. Urakoze.